Murakoze, nyakubahwa chairman w'umuryango, ba nyakubahwa banyamuryango. Mu 1994, jenoside ikimara guhagarikwa, hari ibitekerezo bibiri bituruka ahantu bibi cyane, biteye n'agahinda. Icya mbere cyaturukaga mu baturanyi, bavugaga ko u Rwanda atari igihugu gishobora kwiyobora, cyari cyashwanyaguritse. Ku bw'izo mpamvu, igitekerezo cyari ukugira ngo kibe cyakomekwa ku bihugu duhana imbibi, buri gihugu gifateho n'ikindi gifateho, kubera ko u Rwanda ntabwo rwari rukiri igihugu. Abari bafite ibyo bitekerezo n'ubu baracyafite izo ndoto, baracyabirota, ntabwo babiretse. Ikindi gitekerezo nk'icyo cyaturukaga mu bantu bakoranye na leta yari yarakoze ubwicanyi igihe kinini, bo mu mahanga, umuntu yavuga nka ba Philip Reyntjens n'abandi, bavugaga ko Abanyarwanda batazongera kubana, badashobora kubana. Ku bw'izo mpamvu, ko hakwiye gukatwa umurongo uva i Gicumbi ukagera Bugesera, ugakatamo igihugu kabiri, Abahutu bakajya iburengerazuba, Abatutsi bakajya iburasirazuba. Uko bari kubavangura no kubatuza, ntabwo ibyo ntimubimbaze, naho twari tugeze. Ariko babikuraga he? Babikuraga uko babonaga igihugu 1994, uko cyari giteye: miliyoni y'abantu irapfuye, intumbi ziranyanyagiye, inkomere, abahunga bajya Zayire barabisikana n'abahunguka bava Zayire, abahunga bajya i Burundi barimo n'impunzi z'Abarundi za 72 zari Rukomo na za Ririma na za Kigeme, barahunga bajya i Burundi. Abahunguka bava i Burundi barahunga intambara za FDD, baracumbikirwa za Ririma na Gashora mu mashuri, abandi baranyanyagiye, bavanywe mu byabo hano mu gihugu. Igihugu cyasenyaguritse, abatahuka barashakisha aho baba. Amazu yose muri uyu mujyi wa Kigali, wageraga ku nzu ngo yafashwe, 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 byanditse. Undi yaza komoraho icyo undi yanditse, agashyiraho icye. Natwe abasirikare twarafataga. Hari n'umusirikare mukuru wagiye kubohoza Beneri, barayimutesha. Icyo gihe twagiraga ama escort menshi, abasirikare bakuru ati: "Iyi ngiyi niri bunkwire n'ama escort yanjye." Nuko byari bimeze. Imbwa zari muri uyu mujyi zari zarabyibushye, zarariye abantu, noneho zitangira no kurya abazima. Order yaratanzwe na chairman, hagira batayo ihiga imbwa gusa, kwica imbwa no kuzikura mu mihanda zirya abantu n'injangwe. Inkongoro z'isi yose zari zaraje, za zindi z'ibijosi zirya intumbi. Umujyi wose waranukaga, wari umunuko. Nuko byari bimeze, intumbi zinyanyagiye. Abavugaga ibyo ngibyo rero, icyo batari bazi, bibeshyeho, bari bibeshye ku mbaraga za RPF n'imbaraga za RPA. Muzehe Tito yavuze zone turquoise. Zone turquoise yaje ije kurwanya RPF, RPA nicyo cyayizanye. UN resolution yayishyizeho itariki 20 z'ukwa gatandatu 94, ariko kuri 23 bari bageze mu Rwanda. Bagiye kujya muri UN gushyiraho resolution bageze muri Congo hariya Bukavu, bategereje kwambuka. Intwaro bazanye, abasirikare bazanye 2500, intwaro zonyine bazanye n'indege byari ibyo kurwana. Ariko ibintu nka bibiri nibyo byababujije. Icya mbere, aho bakubitaniye na RPA bava icyari Gikongoro binjira mu Butare, muri Butare, umuriro wa mbere babonye wa RPA waberetse ko badashobora kurwana. Aho bavuye ku Kibuye baza kwinjira i Gitarama ku Rutare Rwanda, aho bakubitaniye n'ingabo za RPA, mu minota 20 gusa y'intambara, kompanyi y'Abafaransa ifashwe. Afande niwe watanze order ati: "Ntimubareke bagende, mubahe imbunda zabo biruke bagende." Icya kabiri cyababujije kurwana ni uko abo baje gutabara, ariyo FAR, ingabo zari za leta yakoze Habyarimana, nabo bakoze jenoside, basanze biruka bakuye imishwaro, badafite uwo bafasha. Bahitamo igice igihugu, bafata yahoze ari Gikongoro, Cyangugu na Kibuye. Muri ibyo bice jenoside irakomeza. Abo bose rero bavugaga ibyo ngibyo babikuraga aho ngaho. Abantu bari bahunze muri Kongo hafi miliyoni 3 z'abantu, mu gihe gitoya bari bamaze kwisuganya. Abafaransa bari bahari, leta basanze ya Mobutu yakoreraga Abafaransa n'ubundi, bahise bisuganya gutera u Rwanda, baranabikora. 95 na 6, ikirwa cya Iwawa bari baramaze kuhafata, barashyizeho yitwa Kagoma. Icyo gihe nta nubwo twari tuzi ko Iwawa ari iyacu, twari tutarabimenya neza. Ariko n'abandi binjiraga Gicengezi bari baramaze kwinjira. Usibye Abafaransa, hari indi miryango y'amahanga yabaga hano, ibyitwa NGO zakoreraga hano, zose za cyane yitwaga SS, mu mamodoka yabo ikazana imbunda. Izo mbunda zimwe nizo zakoreshejwe mu Gicengezi. Ariko RPF abo ngabo, 95 mu kwa gatatu, barabahambirije bose uko ari 250, barabirukana baragenda. Abandi bari aha ni MINUAR. MINUAR ntacyo yakoraga nayo, ni amacakubiri nk'uko izo NGO zabikoraga. Nayo 96 yarahambirijwe iragenda. Institutions zari mu gihugu nyuma ya jenoside ikirangira na RPF na RPA gusa zagombaga kubyara institutions zindi zose kugira ngo igihugu kijye imbere. Ariko nk'uko Muzayiti yabikomojeho, abanzi bari benshi n'abashaka gusenya, guhuhura, kuko twari twarasenyutse, bari benshi. Usibye abanyepolitike nyine yavuze, barimo wari Perezida Bizimungu wakoreshwaga n'abaturanyi na perezida w'umuturanyi, natwe muri RPA twari twarasesewe. Abasirikare benshi cyane, okay, batari benshi, ariko bamwe tutahaga agaciro cyane, benshi batangiye gukoreshwa, ndetse baranahunga, bahungira muri icyo gihugu cy'igituranyi cya Uganda hirya aho ngaho, abitwa ba Furuma, abitwa ba Mupende, abitwa ba Bizimungu wundi, ni benshi cyane, n'abandi batoya benshi bagiye bahunga. N'abo banyepolitiki benshi cyane, abitwa ba Seth Sendashonga, nabo bari muri icyo kigari cy'icyo gihugu cyashakaga kugira ibyo gikora hano, nabo niyo nzira bafashe. Benshi cyane niyo nzira bafashe. Ubugambanyi mu gihe gitoya cyane, muri ibyo bibazo navuze, niyo shusho y'igihugu cyari gifite. Abantu bitwa ngo barwaniye igihugu baba bagambanyi. Turabireba, rimwe ukavuga ngo uyu niko yabaye, ubundi undi akavuga ati: "Byihorere, buriya fande aramureba, igihe kizagera cye, mu mwihorere." Ariko ubwo bamwihorera ariho aramunga, aramunga, aramunga. Bya bindi bigeze kuvuga bizwi muri ya nama yabereye ku Murindi 98, ngira ngo byaho. Uwari perezida yari afite amakamyo yariho amaplaque ya Kongo, akora amagendo ajya Mombasa agaruka. Ntabwo yabikoraga wenyine, ntabwo yabikoraga wenyine, kubera ko uwari chef d'état major wa gendarmerie, ari we Kayumba Nyamwasa, niwe warindaga imipaka, ni nawe washyiraga bariyeri mu mihanda. Gendarmerie niyo yagiraga bariyeri mu mihanda. Barabikoranaga. Niyo mpamvu n'ibibazo byabo bombi byari bihuye kandi byaje kugaragara. Inzitizi zari nyinshi cyane, ariko ubwo muri icyo gihe impunzi zagiye Kongo, ari Mobutu, ari Abafaransa, bazituje ku mipaka, ku mupaka rwose: Kibumba, Katare, Gahindo, Gashusha, Mugunga, Kapanzi, Karongi, Katana, Kamanyora. Aho hose ni ku mupaka w'u Rwanda, hose ni ku mupaka. Metero 400, metero 800, kure cyane ngira ngo ni nk'ikirometero cyangwa 2. Kugeza aho ngira ngo RPF yiyamye UN, ibasaba gutandukanya impunzi n'abasirikare, kuko abasirikare n'ibikoresho byabo n'impunzi barabanaga mu makambi, baratangiye igicengezi. UN yica amatwi nk'uko isanzwe ibikora mu mikorere yayo, kugeza aho chairman yatanze order ko ingabo z'u Rwanda zigomba kubyikorera. Iyo order ariko yari ikomeye cyane, ntabwo yari yoroshye kuvuga ngo ingabo za RPA zigende zicyure impunzi, zitandukanye impunzi n'abasirikare ba Habyarimana n'Interahamwe bavanze n'ibikoresho byabo, kandi nta mpunzi ihutajwe. Murumva ko gushyira icyo kintu mu bikorwa ntabwo cyari cyoroshye, nta nubwo ari buri muntu wese wabikora. Amayeri yakoreshejwe ntabwo yajyamo cyane hano, ariko icyo navuga, nta nkambi n'imwe y'impunzi yarasiwe bw'isasu na rimwe, kandi zaratashye. Na Mugunga yari ifite miliyoni y'abantu, yaratashye mu mahoro, ku buryo abaturage bikoreye ibintu byabo baraza ikivunge. Bageze mu Rwanda, abenshi bamazemo iminsi 4, 5 batazi ko bari mu Rwanda, ahubwo bazi ko bakomeza bajya Kongo. Niko byari bimeze, ntabwo bari bazi ko bageze mu Rwanda, kuko bo bagendaga nyine ikivunge, baje mu ituze. Ariko ntitwagombaga guhutaza impunzi. Abarimo ari abasirikare ba ex-FAR baje bikoreye mu mifariso, mu mizigo yabo imbunda. Ntitwagombaga kubasaka, ntitwagombaga guhungabanya impunzi. Baraje mu gihe gitoya cyane mu majyaruguru, bari bageze ahitwa Nyamutera, bahashyira camp, bahashyira ishuri rya gisirikare, bajya mu baturage baramobiriza, bigisha urubyiruko. Intambara y'igicengezi iratangira, irakomera. Akarere ka Burera, akarere ka Musanze, akarere ka Rulindo, akarere ka Nyabihu, akarere ka Ngororero, Rubavu, Rutsiro na Karongi, Rusizi, Muhanga, aho hose abacengezi bari bakomeye. Kandi ubwo RPA yahagaritse jenoside, 12,000 by'abasirikare, ukongeraho wenda n'abandi bari bamaze kwinjira, 19,000, ntabwo bari bahagije gucunga umutekano mu gihugu hose no kurwanya izo ntambara. Ariko ubwitange, kwitanga utizigamye, umurava, urukundo rw'igihugu, baritanze, bafatanya n'abaturage guhindura imyumvire y'abaturage, kubatandukanya, bakajya mu ahantu bakaba impunzi mu gihugu, kugira ngo abasirikare bahangane n'abacengezi. Ibikoresho byari bike cyane, kugeza aho His Excellence ubwe, n'igihugu cyari gikennye kidafite amafaranga, ashaka kugura indege 97. Abasirikare nibwo bari bagitangira kubona imishahara, nta mafaranga yari ahari. Asaba abasirikare. Gutanga umushahara wabo wose ntibahembwe, bagasubira ku mvunguri. Abasirikare baremeye. Basubira ku mvungure, bagura za kajugujugu zibafasha mu kurwanya intambara y'igikengezi. Ariko ndahamya ko RDF yo n'uyu munsi hari impamvu akayisaba kongera gutanga umushahara yawutanga. Ibyo nabihamya. Intambara y'abacengezi yaje kurangira cyane cyane ahanini ku bufatanye bw'abaturage n'inzego z'umutekano. Abaturage babigizemo uruhare runini cyane, cyane cyane abagore bo mu majyaruguru. Hari ubushakashatsi buriho bukorwa ku uruhare rw'abagore mu kurwanya intambara y'igicengezi, kandi hari ibintu byinshi bifatika cyane babigizemo uruhare. Intambara y'igicengezi imaze gukurwa mu Rwanda, basubiye muri Kongo. Icyo gihe wari umuyobozi wa Kongo witwa Laurent Kabila ashaka kubafasha. Ubwo hari n'amahanga yari amuri inyuma nyine, ku buryo intambara yarakomeye. Abantu bari hano benshi cyane ntabwo bayizi kubera ko itarwaniwe mu Rwanda, ariko haje ibihugu bigeze 8 bikomeye cyane, bifite ibikoresho byose, ari ibyo hasi ari ibyo hejuru. Ingabo z'u Rwanda zamaze kuvanga, kuko guhera 94 ikirangira gutya havanzwe ingabo 1500 zari mu ngabo zari muri leta yavuyeho yakoraga genocide. 800 bajyanywe i Gako, 700 bajyanwa i Rubona mu majyepfo, bahugurwaho iminsi mikeya, baragaruka ari abayobozi bakuru. Gatsinzi aba deputy chief of staff wame, Ndibwami wavuye muri wananiwe guhungaga jya muri parafo hariya Kimisagara, yavanywemo aba chef d'état major wa gendarmerie n'abandi benshi cyane. Iyo ntambara rero yaturutse kuri Kabila yongera gufasha ubwo uwo mutwe noneho wari utakiri ex-FAR, wari utakiri FAR, wari warabaye ARIR, watangiye uri RDR ya Ingabire Victoire, niwe wayitangije Mugunga. RDR ihinduka FDLR, ihinduka ARIR, ARIR iza guhinduka FDLR. Iyo ntambara yari ikomeye cyane ku buryo hari ibihugu 8 ingabo z'u Rwanda zarwanaga nabyo muri Kongo, hakaba n'igihugu cy'igituranyi cyaturasaga inyuma mu mujyi witwa Kisangani, ubwo kiba icya 9. Iyo ntambara ngo yari igamije kuza guhindura amateka mu Rwanda, yari igamije kugarura iyo ARIR nyine, Interahamwe na ex-FAR, niyo leta y'abatabazi, kongera kugaruka bagahindura ibyo RPF yashakaga gukora itunganya igihugu. Icyiza cy'iyo ntambara ni uko ntabwo yageze mu Rwanda n'umunsi n'umwe. Yarwanywe guhera 97 kugeza 2002, ariko ntabwo yigeze igera mu Rwanda, n'Abanyarwanda ntibayumvise. N'ibyo Muzehe Tuto yavugaga byakorwaga na FPR, kubaka inzego kugira gute, nta cyahungabanye. Aho abandi bari bafite indege, bafite za burende hasi, RPA nta na kimwe yari ifite muri ibyo. Ni ukwikorera ku mutwe, kwikorera imvungure n'amasasu. Ariko izo ntambara zose, ibyo bihugu byose barabitsinze. Kimwe muri ibyo kidutera ibibazo, ibyinshi muri ibyo byabaye inshuti, ubu ngubu nta kibazo. Kimwe muri ibyo kidutera ibibazo, twarwaniye Gisangani. Bakoresheje assumption itariyo. Baravuze ngo RDF iravanze, ni abasirikare ba RPA bavanze n'abo barwanaga nabo, nitubatera barasubiranamo. Baradutera koko Kisangani. Baduteye mu ntambara y'iminsi mikeya cyane baratsindwa, ariko gutsindwa nyako, ntabwo ari ugutsindwa bisanzwe. Harimo umujenerali umwe w'umuminisitiri, ubu ngira ngo ari minisitiri w'ubutabera, aravuga ati: "Abanyarwanda ni abagome." Ati: "Ejo baricanaga bamarana, none baduhuriyeho baratumaze." Ariko ntabwo turi abagome, nta bugome, ni uko abantu bose bumvaga kimwe, babonaga icyerekezo kimwe, barengeraga igihugu kimwe, nta kibazo bari bafite. Kandi ubwo nyine ingabo zari zimaze kuvanga nyinshi cyane. 99, ndibuka imibare y'abasirikare yarwanaga izo ntambara byari 56,000. Muri ibyo hari hamaze kuvangwamo 36,000 by'abasirikare ba kera n'urubyiruko rwari mu gicengezi. So twarwanaga nk'Abanyarwanda, ni nacyo cyadufashije. Muri ibyo byose, icyari gikomeye, intwaro ya mbere yari ikomeye yaturukaga ahantu habiri. Ahambere ni ubuyobozi, cyangwa mbere specific ni umuyobozi. Icya kabiri ni ubwitange, gukunda igihugu utizigamye, twari twaratojwe. Ariko ikindi kiremereye cyane cyabaye umuco ni ukudatsindwa, kutemera gutsindwa, kutemera gutsindwa, kutemera gutsindwa. RDF ikora amakosa, ikora amafuti, twari ibyo turangara, ni byinshi cyane, ariko gutsindwa iyo ntabwo iba option, ntabwo bibamo. Kandi ibyo nibyo abantu batojwe, nibyo abantu batojwe. Nta sinzi uko hari, nta n'uzabitezukaho. Ku rubyiruko rero rutoya ruri hano, kudatsindwa byajya no muri secteur zose, ntabwo byajya ku rugamba gusa, no muri secteur zose abantu bashobora kwanga gutsindwa, gutsindwa n'ikibazo babona cyangwa kiri imbere yabo, byose birashoboka. Ariko ikindi kintu gikomeye cyane ni ubufatanye n'abaturage. Hano muri presentation bahoze berekana ngo abaturage bizera inzego z'umutekano kuri 90 n'ibindi %, ariko njye nashakaga kubihindura. Impamvu bavuga gutyo ni uko n'ubundi inzego z'umutekano zitigeze zizerwa mu mateka y'u Rwanda. Ahubwo uko twabivuga ni uko inzego z'umutekano zizera abaturage ku rwego rwa 99%. Nicyo cyakumvikana. Kuba rero institutions ebyiri zaravuyemo institutions nyinshi zagize igihugu cyacu nyuma ya 94, tukanyura muri ibyo bibazo byose, ibyo bigeragezo, wabaye umusingi ukomeye cyane, kuko umutekano ni umusingi wa buri kimwe cyose. Wenda reka mvuge ku uko bihagaze ubu ngubu. Icyo nabivugaho uko bihagaze ubu, ibyo mwumva hakurya muri Kongo biriya ni ibisigisigi. Buri intambara y'ibisigisigi nayo ibaho, ibisigisigi by'ingengabitekerezo, ibisigisigi by'abatava ku izima, ibisigisigi by'ababafasha bakiri muri ya logique navuze yo kuvuga ko u Rwanda rutaba igihugu cyigenga. Ibyo ni ibisigisigi. Ariko ubu bageze kuki? Mu minsi yashize iyo twita FDLR yigeze gusubiranamo, irarwana hagati yayo, irwanira Amasisi, yicamwo ibice cy'abiyita Abakiga n'Abanyenduga. Igice bitaba ugacyita Senarede, bararwana, ukibaza uri butsinde icyo ari butware, niba ari butware Masisi bikakuyobera. Ubwo Senarede iramanuka ica mu majyepfo ya Kivu. Ni abangaba mwumvaga bagerageza guca i Burundi batera muri Nyungwe. FDLR ni bariya bagumye mu majyaruguru ya Kivu. Abantu batekereza gutyo, bameze gutyo, bafite ibitekerezo nk'ibyo, nibyo bisigisigi bigisigaye. Ariko icyiza ni uko ubu ngubu murabyumva, murabikurikira ku maradiyo no mu itangazamakuru, leta ya Kongo n'abandi baragenda batoragura batoragura. Ndibaza ko uyu mwaka utangiye hazaba havugwa izindi story atari iza FDLR n'ibyo bindi. Murakoze.